Reka nkubwire, narumvishe ngo abantu bo muri Kigali ngo baritonda, ngo ni inyangamugayo, ngo iyo umugurije arakwishyura. Jesus. Reka nkubwire, uyu munsi ndava muri Kigali mbonye grand frère wanjye, ko ntabwo namara. Grand frère wanjye, uzi ko namubuze ngo yaje mu mujyi? Reba ukuntu twikopesheje ngo azaza yishyura, ubusa yarishyura ahubwo sha, nawe none phone yahise anayikura. Uyu munsi ndamuhiga, uyu munsi ndamuhiga grand frère rwose, ntabwo byakunda. Salama man, salama. Ni sawa. Nde uzi umubiri uruwaye? Nari ndi gushaka grand frère wanjye, siko namubuze ngo yaje hano muri Kigali, kandi Kigali bambwiye n'ikindi ngo abantu baritonda bina, uri kumva? Abantu bina baritonda. Ariko nyine ngenda ndashaka man, ngiye mu ndangire man. Uti ko numva ufite intuze mwa, mbese n'imbwa nazo ziza muri Kigali mwa? Ese urabona ndi imbwa undebye? Oya, vugisha ukuri. Ahubwo njyewe ndangira grand frère wanjye maze mpite nikomereza. Uzi ko namubuze ngo yaje hano muri Kigali? Uzi ko bafite grand frère, abantu dufite grand frère twaba twarahombye mwa. None se man, nyine wowe nkoreye iki nk'umu grand frère wanjye wundi? Kiri ikintu nkorera, si byose urabona nyine nanjye bimundangire, kuko afite n'ubuceri ko yaje inaha kera. Njye ntabwo narangira abantu b'imbwa nkawe, imbwa nkawe, imbwa buri itagira n'inzara zo kwishima. Gusa we naba nkurangira nkubwiriye. Inzara zo kwishima izi sizo, reba izi Oya, sizo. Izi ngizi ni iz'icukuza ibijumba. Wowe nabwo ushobora kuba unizo mwa. None se man, basi wengira nk'inama nka petit frère wanjye, si byose? Wungiriye iyihe nama ko kureba naramubuze, kandi nikopesheje ko mu mabutike hose nageze, ndavuga atazaza yishyure, none naramubuze. Se ko wamenyereye kwiba cyangwa ko wamenyereye kujya gusenza? Erega imbwa ndazimenyereye niko zimeze. Ahubwo reka nkubwire ukuntu yitwa maze umundangire. Bamwita nde? Bamwita Eric, nawe uzi? Urandamuzi. Eric. Apuse wumva se, ahubwo naramubonye. Umwe abagara. Apu wenda atananakugura akantu. Ndamubonye, ngize n'Imana, ahubwo wenda kugura akantu baye. None nuko utanabizi, none hariya muri gereza niho muzi baramufunze kubera kwiba. Niyo navuga ati abantu nkamwe turabamenyereye muri Kigali man. Man, we n'ubundi nta nama wangira man. Man, we n'ubundi ndabizi abantu b'imbwa. Agende niwe muntu. Ah, abagabo b'imbwa mwotsa imyungu. Njye nibyo nakubwiraga kuva mushiki wanjye yakoresheje ubukwe, narariye narahaze. Ntabwo nawe warahaza. Uzi ko njyewe papa wanjye si umubona kuriya, yarambwira ati ngiye mvira mu rugo maje gukura. N'ubu ngubu nyine niyo ubona njye mba nicaye aha ngaha, mba nabuze ikintu nkora. Ni ukuri mba nabuze ikintu nkora, ntuzaza ubona naje. Jesus. Salama man. Salama. Meze bite se? Meze bite man? Narababuze man. Ni mwebwe ubundi banje nono. Mumbaze ngo uje hano ukora iki? Bimbaze. Bro, wamenye ibyo uri mu bikimana. Yose man, kuza nkugana ni ngombwa ngo umbwire ngo ubundi bambwiye ko abanyamujyi mwitonda, ariko njyewe abantu ndi kunyuraho ahubwo wagira ngo ni mwebwe. Sinzi ikibazo mufite man. Nose kukurangisha umuntu man ni ikibazo? Ndetse urabona ndi icyapa kiranga abagenzi? Wapi, nose ubu ngubu ko wicaye hano ntangize ngo uri nacyo ahubwo. Uri ku gasima, ndetse urabona njye wishimye. Ubwo se uri kugasema cyangwa uri kwibuka? Uko ubibona. Data man, nyirangira weho nanagura n'akantu rega. Burangiye namaje kumubona akantu yicaye, yaje mu mujyi avuga yuko hari ibintu ajemo mu kazi bikopesha, none twaramubuze ngo twishyure, badufashe mu ngwate. Wamundangiye koko? Inde? Bamwita Eric. Eric, kiriya kijambo ndakizi ejo Apu bundi apu. baherutse- Wewe usibye we kuvuga ibyo ngibyo man, ahubwo niwe wanjye man, wenda ataranakugura akantu. Aba hehe se ahubwo? Aba hehe? Eric se? Iyi Eric. Ziba Eric Wowe rero uretse. benshi, ziba Eric benshi. Kanyumvira nkawe, uzi uwuhe se? Basi adusa, turasa. Ni mukuru wawe se cyane muri umunani? Turasa. Murasa uwo ndamuzi man, uwo ndamuzi, baherutse kumufunga ejo bundi nyine yibye agakoko. Ntabwo ajya yiba uwo, ntabwo ajya yiba. Ntabwo ajya yiba. Ntabwo ajya yiba, ahura amubeshyeye. Ariko se nta nubwo uhita ubona uwo bavukana ngo baranasa, ngo ndebe uyataniye n'ibisambo. Ese mama, Ahubwo reka ubwo se mbwira, mumfashije? nureba nabi we turagutwara man, turagutwara we mu mbogo. Ubu se mumfashije iki? Basi ndabagura akantu man. Banza ukazana ako kantu. Yewe, akantu kataye agaciro. Man, reka Ubwo nigendere. n'imbwa Ubwo nyine zisigaye zitanga ubwo nyine nta kintu mumfashije man. Ubwo se muba muri mu biki man? Ngo Uramenye ako kantu ni kabi. Ngize Imana ndamubonye, bite sha? Vitori. Yewe, nta mwana nta mukuru rwose. Uzi niyo mvuga ngo nta mukuru nta mwana? Kubera iki sha? Njye ndakunda kurebye nk'umwana, ndavuga turubaha, none nsanze nta no kubaha. Ubu ngubu se ugiye kumbwira ko wabuze icyo ukora ku buryo wabyukira abantu batesha umutwe? Njyewe nabonaga uzerera nk'umugisha muke, ndavuga ati reka mbaze iki cyane, none ndabona ufite umutwe ufunze sha. Waba ufunguye se nimba ufunze? N'ubundi ntawagorora ikijumba. Name nanjye ndi ikijumba, wowe uri iteke. Umva, ibyo tubireke, ubundi tuve mu magambo tujye mu bikorwa. Eric uramuzi? Umundangire, niwe grand frère wanjye naje gushaka muri Kigali. Apu, uwo nguwo wowe ndamuzi, ubuze akantu kanjye ndakariye. Wabimguramutse none. Umva sha, ubundi iyo wirebye nyuma y'imyaka 5 ntabwo ubonamo kari akantu. Nibe nanjye nyuma y'imyaka 5 nibonamo kariya, ariko wowe n'ubu ngubu uri kariya kantu. Ngandangira Eric sha, mpite ngura akantu kawe. Eric ndamuzi neza, ari hariya muri gereza kera kugiye ugakomangayo. Yewe, kansubire mu cyaro, i Kigali si Kigali. Turashize none. Rega nawe si wowe.